tibakunze ba disintensi twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze aho muri mu bice bitandukanye by'isi byo muri kwari bitandukanye mwese turabasuhuje kandi tubaha ikaze ko ari bwo bwa mbere ageze kuri channel yacu turagusaba gukora subscribe kandi utibagiye like na share kuri iyi video ubundi tukomeze twibanire aho tukugezaho byinshi bitandukanye utaruzi ku mishinga minini y'ubwubatsi itandukanye tugusobanura byinshi bitandukanye utaruzi ukamenya mu buryo busobanutse cyangwa se mu buryo buri tekinike hose tugenda tuguhereza amakuru ukeneye kumenya ubundi ugasobanukirwa ukamenya byinshi ndetse ukamenya aho imishinga y'ibigeze cyangwa se uko ibiri gukorwa mu buryo busobanutse cyangwa se burambuye uyu munsi tugiye kujya mu Kinigi mu z'ibirunga ahazwi cyane nko ku mbuga yo Kwita Izina cyangwa Kwita Izina site angaha akaba ari ahantu hahurira imbaga isinzi ry'abantu riturutse isi yose imihanda myinshi bose baje mu gikorwa kimenyerewe cyangwa se mu gikorwa gikomeye cyo Kwita Izina kimwe mu bimenyetso bigaragaza ubudasa bw'u Rwanda mu buryo bwo ku kwita cyangwa se kurengera urusobe rw'ibikikije bitandukanye hirya no hino uko bigenda bigaragara isi yose uburyo u Rwanda rwita ku bidukikije rwita ku urusobe rw'ibinyabuzima bitandukanye aha rero akaba ari kimwe mu bimenyetso cyangwa se kimwe mu bikorwa by'ubudasa bw'u Rwanda byo Kwita Izina ingagi aho bibera hano hazwi nko Kwita Izina site ku mbuga iboneka hano mu Kinigi mu bimzi y'ibirunga mu karere ka Musanze majyaruguru y'u Rwanda hano rero ni ahantu hasa neza kuko ukihagera wakirwa n'ibihangano by'inyamaswa zo muri pariki zikozwe cyangwa se zikozwe mu buryo bwa gihanga iboshywe mu buryo bwa gihanga abiboshywe mu migano abimwe mu biti cyangwa se bimwe mu bimera bitangaje biboneka mu birunga muri pariki y'ibirunga kandi ibi ngibi bikaba ari bimwe mu biryo by'izi nyamaswa z'ingagi aho iyi migano rero ari igiti gikomeye cyangwa se ari ibimera bikomeye cyane bigaragara muri no pariki y'ibirunga dusanga mu gice kinini cyane dore ko byanatewe henshi mu gihugu cyacu rero ibi ngibi bikaba byarakoreshejwe mu buryo bwa gihanze cyangwa se mu buryo bw'ibihangano bikabihwamo hano izi nyamaswa zitandukanye ahangaha muri no mbuga ikoreshwa mu buryo bw'umugeye cyangwa se mu muhango ukomeye umuhango tumenyereye mu kwezi kwa cyenda kenshi buri mwaka ariko ari ngaruka mwaka ukoreye gukorwa wo kwita amazina ingagi kimwe mu bihangano rero bimenyere cyangwa se bizwi cyane byubatse izina byaho ari igihangano kingagi bihangano kinini cyane mu bibihangano bika cyangwa se ibi bihangano byose bihari ka byarakozwe n'umunyabugeni w'umunyayirande witwa Matt Deely akaba ari umunyabugeni w'umuhanga akaba ari umuntu ukomeye cyane cyangwa se ufite ubunararibonye muri uno mwuga wo gukora ibihangano bitandukanye cyane bimenyereye cyangwa se bikoreshwa mu birori byinshi yakoze hirya no hino ku isi yaba ari mu Buyapani yaba ari mu Bufaransa yaba ari na hano mu Rwanda akagenda akora byinshi bitandukanye mu mihango yo kwibuka ibi ngo reka afite ubuhanga cyangwa se ubunararibonye muri uno mwuga we ubwo buhanga bwe yabuzanye hano muri no mbuga muri iki cyanya cyahariwe umuhango wo Kwita Izina ahakorera ibihangano bitandukanye kuko aho ahantu Kwita Izina site winjira mu irembo rikozwe neza riboshwe muri ya migano nuko twabibabwiraga none bikandika biri mu ishusho y'izuba nkuko muri kubona urabona ko ari ibintu by'ubuhanga biri mu ishusho y'izuba n'ubundi uza mu rusobe rw'ibinyabuzima ukabona ko ibinyabuzima byose bikeneye izuba akaba ari ikintu gikomeye cyane cyangwa se kirimo ibitekerezo byinshi cyane kandi nanone iryo zuba kuko riba rifite imirasire riguha ikaze mu buzima cyangwa se ikaze mu buzima wakwinjiramo rero mu iki cyanya cyangwa se mu iki kibuga muri no mbuga ukasanganizwa n'izi nyamaswa zitandukanye nini ku buryo aho buri hose uri kuzibona zirimo inyamaswa zizwi nk'agasumashyamba cyangwa se giraffe ugasangamo inzovu harimo ibihangano by'inzovu harimo imparage byose n'ibindi bihangano byubatswe mu migano mu buryo bwiza cyane busa neza kuko ibi byose ni ibishushanya cyangwa se ni urusobe rw'ibinyabuzima bitandukanye dusanga mu gihugu cyacu kandi si ibyo byonyine by'inyamaswa yaba ari izo mpamvu twavuga cyangwa se igishushanyo kinini cyangwa se igihangano kinini cy'ingagi kino kiharanga si ibyo byonyine by'inyamaswa tuhasanga gusa kuko ahanga wasanga n'ingoro y'umwami cyangwa se igishushanyo niba twagita ibihangano bisa neza rwose nk'ibyo mu Rukari byerekana ingoro y'umwami abazi mu Rukari buryo hameze ubisangayo yerekana umuco wa Kinyarwanda cyangwa se umuco wa cyami uburyo abami babagaho ibi byose rero kansanga n'ubundi nk'uko mu Rukari hameze hari inzu eshatu cyangwa se urugo rw'umwami cyangwa se ingoro y'umwami yabaga arimo inzu eshatu aho habaga arimo inzu y'umwami abamo araramo n'umwami kazi ndetse kandi hakaba ari n'izindi mu gikari cyo cy'inyuma inyuma y'iyo ngoro y'umwami cyangwa se mu nzu y'umwami nyirizina inyuma hakaba ari izindi ebyiri aho imwe yabaga ari y'amata naho indi ikaba ari iy'inzoga ibi byose rero bikaba byarakozwe mu buryo bwo gufasha abahasura abahagenda abaza bakamenya amateka n'ubwo baje kureba ingagi ariko bakamenya n'uburyo abanyarwanda babagaho bikamenya n'uburyo
ubuzima bwa Kinyarwanda bwari bumeze, kuko mu ingoro usangamo n'ubundi yaba ari uburyamo, yaba ari n'ibindi bitandukanye, bazi abayobozi mu rukari buryo habagari icyo aho bitaganyira ntarengwa, aho umwami yakiraga rubanda ijabiro byose, ku buryo umwami wo mu hantu hageze amenya byinshi, ko harimo urusyo, harimo ibisabo, ibiki, ku buryo umuntu wese uhageze abasha kumenya amateka y'imibereho cyangwa se yuko abanyarwanda babagaho n'umwami wabo. Uko rero muri kubibona, iyi mbuga irimo byinshi byiza kandi ubona ko rwose bisa neza, bikoranywe mu buhanga buhanitse, ubona ko ari byiza nyaburanga mu buryo bwo kugaragaza n'umuco w'u Rwanda. Muri video rero twabahaye twagiye twabasobanurira byinshi bitandukanye kuri master plan. Muri video iheruka isobanura uburyo umujyi wa Musanze wifuzwa muri 2050, bagiye tubereka byinshi bitandukanye bizakorwa, yaba ari kuno musozi wa Nyamuremure, hano muri iki gishanga cy'uno mugezi wa Mukungwa n'ahandi hatandukanye, byinshi bitandukanye bya Musanze. Aho rero niho twize no kubasobanuriramo ko hano kuri no mbuga cyangwa se hano hazwi nko Kwita Izina site, naho hazagira ibikorwa bihakorerwa, aho hazavugururwa hakubakwa mu buryo bugezweho, hakubakwa ibikorwa remezo cyangwa hashyirwa ibikorwa remezo bitandukanye bishobora kwifashishwa mu nama zitandukanye zikomeye, hakorerwa n'ibindi bitandukanye nka bino tubona muri Kigali Convention Centre, bimwe bikaba byazamurwa bikajya bikorerwa hano ku gice cyo mu Kinigi cyangwa se hano mu ntara, mu buryo bwo kugabanya urujya n'uruza cyangwa se twakwita nko kubyigana ku bikorwa remezo, kuko inama zitandukanye se ama event atandukanye usanga ku bookinga, usanga hari igihe biba byara amatariki yarafashwe cyane ku buryo bishobora kugorana, rero bimwe bikaba byagabanywa ibikorwa remezo bizahubakwa nko muri kibona ku bishushanyo mbonera cyangwa se master plan yibanze yakozwe, sibyo ko yingi ni yibanze bitavuze ko ishobora kuba yahindurwa. Hanga rero akaba ariho hazajya habera ibikorwa bitandukanye nk'izo nama zishobora kuba zakwimurwa n'izibera i Kigali, zikaba zazanwa hano muri Kigali kwa muri no hano muri ho Kwita Izina, kuko yaba ari ibikorwa byo Kwita Izina byajya bibera mu masare yabo cyangwa se muri no muri ibyo bikorwa remezo bizaba byahubatswe. Ibi rero akaba ari ibikorwa remezo bizaba ari binini kandi bizabifatira runini igihugu cyacu, kuko bizajya bifasha igihugu kwakira abantu benshi bakigana, abantu batandukanye, abaza baje mu nama zitandukanye baturutse hirya n'ino none bakaba bazabasha kuba bakwakirwa hano mahumbezi mu mizi y'ibirunga. Gusa bishinzwe batangaza ko uyu mushinga wari ariko hagishakishwa amafaranga, kuko n'umushinga munini uzatwara amafaranga menshi, kuko wifuzwa ko azaba ari umushinga n'undi uzaba ari ku rwego rwo hejuru nk'uko tubona Kigali Convention Centre. Rero ntabwo ari ibintu byoroshye, ni ibintu bisabwa kwitonderwa, bigasabwa ku buhanga cyangwa se ubushishozi bwinshi cyane, ariko umushinga urahari kuko ahantu gatekerezwa kujya habyazwa umusaruro urushaho ku rwego rurenze uko ubyara muri iki gihe, kuko iyo habereye event yo Kwita Izina bisa naho birangiriye aho ngaho. Rero arashaka ko hajya habyazwa umusaruro ku buryo burenze uwo ubyazwa kuri ubu ngubu. Gusa tuzakomeza kubagezaho update tugenda tubaha amakuru uko bizagenda byigira imbere. Nk'ibisanzwe rero icyo usabwa ni ukora subscribe kugira ngo tumaze twibanire, kandi ntiwibagirwe gukora like na share kuri iyi video, ubundi tukomeze twibanire. Ufite icyo ushaka kutubwira, ushaka kutugezaho muri comment harafunguye, watubwira wadusaba cyangwa se ukatusobanuza byinshi bitandukanye, natwe turahari kugira ngo tugufashe, naho ubutaha mu zindi video. Bye bye.